Wowe uri hano uri umunyafrika uri hano nyine turi mu kindi gihugu cy'amahanga, ese wowe iyo bakubonye uri kujya kuvura ese bigenda bite? Bahita bakwishimira byihuse, Uravuze bigenda ngo bite? Ntabwo ndi jyenyine, murabona ni ibintu byo kwishimirwa. Kugira ngo dutangire atwibwira abibwira, kuko njye nshobora kumuvuga ugasanga hari ibigwi bimwe bye nibagiwe. Reka muhe umwanya atwibwire, tumenye umuntu tugiye kuganira. Ikaze. Murakoze kuri Dorati TV. Amazina ni yayandi Ntezimana Jeanne Pomusen, nkaba ndi umwe mu banyarwanda babarizwa muri uyu mujyi wa Ranjo. Nkuko mubizi, aha musanze ni mu bitaro byo bita Ranjo University Second Hospital. Ni ibitaro bya kaminuza yacu, bikaba ari ibitaro biri ku rwego rwa gatatu ibyo tumenyereye iwacu bita referral hospitals. So nkaba ndi mu hano rero nk'umunyeshuri mu cyiciro cya masters wimenyereza umwuga ndetse uri kwiga ibijyanye na medicine interne. Murakoze. Arakoze cyane ubutumwa bwacu kutwibwira. Mumfashe rwose tumuhe ikaze kuri Dorati TV twakiriye, mumfashe tumuhe ikaze tumubwire tuti karibu, mwumvise izina rye ni Nepo, ni Dr. Nepo. Muri komenti nizeye ko muri kubyandika tuti karibu Dr. Nepo, kugira ngo nawe abone ko yishimiwe kuri Dorati TV. Ushobora kwibaza rero ngo uyu munsi tugiye kuganira kuki? Nk'uko mwabibonye yatubwiye turi ku bitaro, icyo tugiye kuganira rero kiraba kijyanye akenshi n'ubuvuzi. Hano tugusanze kuri bitaro nk'uko bivuze Second Hospital hano Iranjo. Ese hasanzwe hari First Hospital, kuki ino yitwa Second Hospital? Ya nk'uko mubizi kaminuza yacu ni nini, ifite ibitaro bibiri. Hari ibyo bita First Hospital byegeranye na kaminuza. Impamvu byiswe First Hospital ni uko ari byo byashinzwe mbere, hanyuma nyuma yabyo baza gushaka kwagura ibitaro, so biba ngombwa kubashyiraho ibindi bitaro. Niyo mpamvu bino byita Second Hospital, kubera ko byaje nyuma y'ibyo bya First Hospital. Ariko byose bikaba ari ibitaro bya kaminuza. Haba hano ni ahantu hakorera ahivuriza abarwayi baturutse hanze b'Abashinwa, ariko nanone bikaba nk'uko nabibabwiye hari ibyo bita referral hospitals, ariko bikaba bifite inshingano ya teaching cyangwa se ubushakashatsi no kwigisha. Mu kwigisha rero bigisha ba banyeshuri bose bari kwiga iby'ubuvuzi, niho baza kwimenyereza ndetse hagakorerwa n'ubushakashatsi. Murumva rero ntako bisa kuba dufite umuntu w'umunyarwanda uza akiga hano ibijyanye n'ubuvuzi mu Bushinwa, ndetse akagirwa n'amahirwe yo kuba yaza agakora mu bitaro, akaba ari kumwe n'Abashinwa akareba ibigiye bitandukanye ku bijyanye n'ubuvuzi mu byerekeye ku Bashinwa. Njyewe ndumva mise ngira ikibazo. Akenshi dukunze kuba nk'uyo turi mu gihugu cyacu cyangwa mu Rwanda, twabona umuzungu nyine kuva twishimye wenda ko yatuvura, tukumva hari intekerezo tujya tugira, kumva nyine atuvuye wenda nibwo twakira vuba cyangwa twakira neza. Ndikwibaza wowe uri hano uri umunyafrika uri hano nyine turi mu kindi gihugu cy'amahanga, ese wowe iyo bakubonye uri kujya kuvura ese bigenda bite? Bahita bakwishimira byihuse, bigenda bite? Uravuze ngo wenda bitewe n'ikibazo cy'uruhu ashobora kubibona akagira ubwoba, ariko ntabwo ariko bimeze. Kuko hano nk'uko ukuntu dukora, ntabwo uvura uri wenyine, tuvura en equipe. Haba hari superviseri wanjye mukuru, hakaba hari n'abandi turi ku rwego rumwe, twese turi kwimenyereza b'Abashinwa. Icyo gihe rero tuvura muri timu. Ariko binabaye ngombwa ko ngenda njyenyine, nabyo bishobora kubaho ko iyo turaye nk'izamu ntabwo wenda wavuga ko haba hari timu nini cyane, bishobora kuba ngombwa ko hari ahantu ushinzwe ukaba wahajya. Ariko ikintu cya mbere ni uko niyo ngiye kuvura haba hari abanasi, kandi abanasi ni Abashinwa.
icyo gihe rero ndumva cyane cyane wenda bikunze kubaho nko ku barwayi baturuka mu cyaro baba babonye nk'umuntu basanzwe batamenyereye so bikaba ngombwa ko hari igihe ashobora kumva atari confortable ariko iyo abonye ndi kumwe n'abandi banasi b'abashinwa bayumva nta kibazo kuko na mbere ubundi ahantu hose mu mategeko y'umwuga mbere yo kuba wakira umurwayi ubanza kumwibwira ukamubwira n'icyo uri cyo ndetse n'icyo ugomba kumufasha niko mu mwuga wacu bigenda no mu Rwanda nubwo abari uruhu rwirabura ku ruhu rwirabura ariko buryo ubanza kwakira umurwayi ukamubwira ati ndi muganga kanaka nje kukuvura so hose rero niko bigenda ndakeka ntari nahura na kese yo kuvuga ngo umurwayi aranga ko mukoraho cyangwa aranga ko muvura kubera ikibazo cy'uruhu keretse atarwaye buryo iyo umuntu arwaye ikintu aba akeneye cya mbere ni ugufasha murumva ko ni byiza rero hari abantu bajyaga bitinyatinya akavuga se najya kwiga ubuvuzi hanze nshobora kugerayo wenda ntibamaye amahirwe yuko nahura n'abashinwa batandukanye cyangwa najya muri ayo marabu yabo cyangwa najya mu bitaro nkaba namenya byinshi bitandukanye uko bakoresha ubuvuzi bwabo ariko murumva ko ni igisubizo cyiza atinya abantu benshi ntibamva wifuza ko waza kwiga mu bushinwa mu bijyanye n'ubuvuzi ntibutinye uru nuru gero rwiza kandi wendi kintu cyose numva nakibaza nange nagiye mpasanga abantu benshi bakamenyereza ari abanyafrika ari abaturuka muri Europe abo bose buriya ntabwo wakwibanda ku banyafrika cyane challenge duhura zose nk'abanyamahanga ni zimwe kuko tuba tuje muri sisiteme ikoresha ururimi tudasanzwe tumenyereye ikoresha igishinwa so urumva rero izo challenge zose iyo muhuriye ahantu mwese hatari iwanyu challenge murazisangira ubwo rero ni ukuvuga ngo nahasanze abantu bo muri Aziya za Yemeni muri Europe abo bose tuba dusangiye challenges niyo mpamvu kumenyera bitakugora kuko iyo hari abo hasanze bahita bakumenyereza ndumva ari byiza cyane ariko nshobora no kongera hari undi muntu ukongera kwibaza ati kuki tuva mu Rwanda tukaza kwiga hano mu Bushinwa ese hari icyo wavuga ugereranyije ubuvuzi bukorerwa hano mu Bushinwa n'ubuvuzi bukorerwa iwacu mu Rwanda haba hari itandukaniro wabonye mu bijyanye nyine na quality wenda nyine uko bavura uko bigisha nuko atubye nyine uri umunyeshuri nyine uri kuminuza ariko se ugereranyije aho imyaka umaze hano n'igihe umaranye n'abantu hano ese urabona hari itandukaniro mu bintu bijyanye n'uko bigisha wala icyo nabivugaho nuko ku isi yose ubuvuzi buriya dukora ibintu bimwe ku isi yose usanga ubuvuzi bimeze nk'aho ari formatting niba ari consultation niba ari investigation ntagihinduka ahubwo wenda ahantu bitandukanira ku bihugu ni ikibazo cy'ubushobozi buriya mu Rwanda dushobora kuba dufite inzobere mu wenda bavura uburyo runaka ariko ukaza gusanga ibikoresho setting urimo ugasanga hari ubumenyi ufite byisumbuye ariko ugasanga ibikoresho ntibihagije cyangwa se ibikoresho byo kuhakora iyo operation ntabwo bihari bikaba ngombwa gukora icyo bita transfer ugasanga wohereje umurwayi hanze ariko atari uko hari ibintu ugenderaho bibiri bya transfer hari uko biba bikurenze biba birenze ubushobozi bwawe ariko nanone hari igihe ufite bwa bushobozi ariko ibikoresho ntabyo ufite bikaba ngombwa kohereza umurwayi aho bya bikoresho biri so rero igikunda kugaragara ni uko wenda tuvuge nk'Ubushinwa ni igihugu gifite ekonomi ya kabiri ku isi ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo hari message biba bikubwiye haba hari ikintu cya mbere iyo ahantu hari ubushobozi igihugu gifite ekonomi ingana gutya urumva kiba gifite ibikoresho byinshi kiba gifite infrastructures cyangwa se ibyo twakwita ibikorwa remezo bikenewe kwa muganga biri ku rwego ruhanitse baba bafite inzobere nyinshi buriya nk'ibi bitaro sinzi ni wabitembereye ariko dufite specialite nyinshi utasanga iwacu kuba utazisanga iwacu rero nicyo kibazo cy'ubushobozi kiba kirimo ariko bitavuze ko iwacu ubushobozi nabwo buri hasi iwacu naho du ni ugukura ntabwo umwana avuka ngo yuzure ingobyi ni urugendo kandi ndakeka ko hari aho tuva hari n'aho tugana ni nayo mpamvu tuze guhawe ubumenyi hano kugira ngo dusubire iwacu tububyaze umusaruro tuvura abanyarwanda ku cyo tuvomye hano
ndumva ari byiza cyane rero hari abantu bakunda kugira imyumvire nyine kuva wenda ntidushoboye ariko dukurikije ibyo Dr. Nepo atuganirije turashoboye wenda akenshi icyo agarutseho cyane ni ikibazo wenda cy'ubushobozi ariko kuba twagira ubwo bumenyi bwo kuba twavura ibintu bitandukanye indwara zitandukanye ubwo bushobozi tubwifitemo ndumva rero ari ibintu byiza cyane ndagushimiye ko waduhaye akanya kugira ngo tuganire kuri uyu munsi kawemeye ko tugusanga kuri ibi bitaro turakwifuriza kuba wahaha ubumenyi buhagije ndetse no kugira ngo natwe uzaze udusangize ibyiza igihugu cyacu tugiteze imbere tukizamure mu bintu bitandukanye murakoze cyane murakoze